arongera arasubikirwa. Imana si umuntu ngo yibeshye, Imana si umuntu ngo yibeshye, Imana si umuntu ngo yibeshye, icyo Imana yavuze kirasohora. Umuntu agucira urwobo, Imana igucira kanzu. Ke Amen. Njo hapa ni kwambiye. Imana ishimwe. Yesu ahabwa icyubahiro mwabantu. Je nta kintu mfite navuga. Haleluya. Hari ndimo baririmba. Gombe surukundo rw'Imana yacu. Na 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 na. Mbese urukundo rw'Imana. Bega urukundo Imana ikunda. Yes, reka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza. Ukurikiranye ibiganiro bya 3D TV ndagusuje kandi nguhaye ikaze. Amazina yanjye nitwa Emmy Nyawe. N'ibyishimo bivanze n'umunezero ku muryango Nyarwanda, n'ibyishimo bivanze n'umunezero ku muryango wa Titi Brown. Ejo kuwa gatandatu ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 11 nibwo hari kuba hashize imyaka 2 uwitwa Titi Brown ari muri gereza nkuru ya Mageragere, aho yari akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa utujuje imyaka ndetse akanamutera inda. Ariko inkuru nziza, inkuru nziza, inkuru nziza, inkuru nziza, reka babwize ukuri, baca umugani mu Kinyarwanda ngo ikinyoma kirihuta ariko kuri kukaza gakiye gacye, ariko kukaza ari ukuri kuzuye kwa nyako. Uwitwa Titi Brown yatawe muri yombi ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 2021. Urubanza rwa Titi Brown rwari rumaze imyaka 2 rusubikwa ramaze kuburana inshuro zigeze muri 7. Uwitwa Titi Brown yaraburanye aha arasubikirwa, araburana arongera arasubikirwa, araburana arongera arasubikirwa, arongera arasubikirwa, arongera arasubikirwa, arongera arasubikirwa, arongera arasubikirwa. Imana si umuntu ngo yibeshye, Imana si umuntu ngo yibeshye, Imana si umuntu ngo yibeshye, icyo Imana yavuze kirasohora. Umuntu agucira urwobo, Imana igucira kanzu. Ke Amen. Njo hapa ni kwambiye. Imana ishimwe. Yesu ahabwa icyubahiro mwabantu. Je nta kintu mfite navuga. Haleluya. Hari ndimo baririmba. Gombe surukundo rw'Imana yacu na warondoru kurungana rusumbu kwezi rusumbi zuba ganzi kuzimu rugerayo rwabwiye Yesu. Oya wivugishwa witwa Titi Brown abaye umwere. Mbese urukundo rw'Imana. Bega urukundo Imana ikunda. Ikunda Titi. Titi Brown numwe mu bantu cyangwa se numwe mu babyinnyi bari bamaze kubaka izina hano mu Rwanda. Numwe mu babyinnyi abantu bari bamaze kumenya nk'umwe mu babyinnyi babigize umwuga. Si ukubabeshya, reka tuvuge haleluya inshuro eshatu. Rimwe Haleluya. Haleluya. Haleluya Imana ihabwe icyubahiro. Nta jambo dufite mwagakanya uretse haleluya. Uri kumva? Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwemeje ko Ishimwe Titi Brown ari umwere ku cyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa ndetse akanamutera inda. Ruhita rutegeka ko Titi Brown agomba guhita afungurwa, agomba gutaha. Twarabibabwiye rega. Twarabivuze. Ahubwo bakurikirane muri bamwe mu bantu banakurikirane na bamwe mu bantu. Oya, uyu mwana w'umukobwa ninde wamuteye inda? Reka mbabwise ukuri. Nta ibyahise byarahise. Ubu turi umashimwe, ubu turi umashimwe. Tumujyane Green Lounge. Oya, turarare gisenyi sereno. Sere ararare gisenyi kumaze umwana wanjye. Ni wowe wambwiye ngo wegereye mama w'umwana w'umukobwa. Ngaravuga ngo ibi bintu ntago bikindiwe. Njewe reka mbabwize ukuri, igihe kirageze yuko ibintu byose tubishyira hanze. Njewe nigere nagiye Kimironko njya kwirebera na mama w'umubyeyi, mama w'umwana wakekwagwa ko ngo titero wateye inda. Nje niboneye amaso ku yandi amagambo yavuze. Yego. Ndi kumwe na Maitre Elias. Yego.
yaravuze ngo ngoje byamvuyeho ngo arabandi babishinzwe ariko mbere y'abantu imbere y'ibintu byose hari Imana cyane isumba byose haleluya n'urubanza twakurikiranye kuva Titi Brown yatangira kuburana n'urubanza buri muntu wese akurikiranye cyangwa se buri muntu wese yumvaga akavuga n'urubanza n'urubanza mwa banyarwanda banyarwanda kazi n'urubanza nta muntu utarukurikiye ba bantu muvuga ngo mu Rwanda na butabera butabera turabufite mu Rwanda hari butabera se tu urwanda rufite imana byose turufite butabera dufite butabera dufite abacamanza bashishoza bareba bareba abareba bakavuga ngo iki ni icyaha iki si icyaha reka nkubwize ukuri kitazahura kuri top titazahura kuri hit aragarutse aragarutse mwana wanjye arasha kuri ni mu muhereza kazi oya arasha kuri erega buraya yari ku ishuri buriya yarari ku ishuri mwana wanjye nizina ry'Imana mbere y'ibintu byose kuko kakavura kabyutse kagwa mu mujyi wa Kigali ari leta y'u Rwanda mwabantu dushimire leta y'u Rwanda tete ite ubwo bape reka mbasubiriremo inyuma gato tugende mageragere tugende uwitwa Tete Brown yatawe muri yombi mu mwaka 2021 narimwe uyu munsi turi mu mwaka 2021 ejo ni gwe kuzuza umwaka ejo yari kuzuza imyaka 2 ejo yari kuzuza imyaka 2 ari mageragere ariko mwabantu umwe ariko ubutabera bw'u Rwanda reka mamagara umupampe ke baba we besurukunda reka mamagara umupampe bazanga umupampe ninde uvuga ngo Titi abaye umwe oya ntari ibi niyendigwe iyi mvura niyo umugisha mwabantu mwe turi tariki 10 z'ukwa 10 titara rya bona nari hanze rwose wa mvura we egwa wongerugwe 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 reka rero gusomere icyemezo cy'urukiko soma aha icyemezo cy'urukiko ngeki hano abantu ubu se mwumvaga biri bugende gute mwumva ubu wumvaga Titi Brown azafungwa paka ku myaka ye aracyari muto reka rero mbasomere icyemezo cy'urukiko abashu ehe soma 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 reka mbasomere urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwemeje ko iki rwemeje ko ikirego cy'ubushinjacyaha nta shingiro gifite rwemeje ko Ishimwe Thierry wamenyekanye ku izina rya Titi Brown ari umwere ku cyaha cyo gusambanya MJ rwemeje ko ikirego cy'indishyi cya MJ nta shingiro gifite nicyo kwiregura ku ndishyi cya Ishimwe Thierry nacyo nta shingiro gifite rwemeje ko indishyi zizatangwa muri uru rubanza urukiko rwategetse ko Ishimwe Thierry ahita afungurwa akimara gusomerwa rutegetse ko amagarama ahera kwisanduku ahera kwisanduku ya leta uyu mwanzuro wari gusomwa saa 7 z'amanywa ariko wasomwe mbere y'isaha bitewe nuko umucamanza yarwaye yagiye kwivuza Titi Brown yaramaze imyaka 2 afungiye muri gereza ya mageragere cyangwa muri gereza ya Nyarugenge izwi nka mageragere umwanzuro wasomwe kuri uyu wa gatanu tariki ya 10 ugushyingo saa 4 n'igice za mu gitondo Yesu wabwe icyubahiro banyarwanda reka dukomeze mageragere mwana wanjye twagiye genda cyavuga genda cyavuga amashimwe ndacyavuga babyeyi murinda abana banyu babakobwa izina ry'Imana mu ijuru kuko aba bana banyu babakobwa n'udushinze none se ni gute umwana w'umukobwa adashobora kumenya ngo ngiye naryamanye na kana kana ryamanye ariko ku cyereke icyo kintu kubera iki umwana kubera iki nimba umwana w'umukobwa agiye kuryamana n'umuntu cyangwa se umuntu da amufashe ku ngufu kuko atavuze induru ngo bamfashe ku ngufu erega ibi bintu nta muntu utarabibonaga reka shimire abacamanza shimire nungane Titi mu mategeko ariko nanone nako ibi bintu byari gutwara imyaka yose imyaka 2
ntago tubizi twamye tuvuga ngo indashobora kuba yarayitewe na mubyara we ngo yarayitewe na kanaka na ivi na ivi ibyo ntago bitubireba ariko mwababyeyi ni murinda abana banyu abana banyu bigije inshinzi abana banyu bigize uturaya reka nange mvuge nukuri kw'Imana ke reka nange mvuge pe nitwa Keza babyeyi mure cunga neza umwana we w'umukobwa aho yaraye aho yagiye kwiga abagendana nabo abagendana nabo abavugana nabo ibi bintu byateye mubyeyi wisiga umwana wawe checkinga telefone afite yewe ibintu byose yewe n'umwana we niba yabonye akazi menye igihe yafiriye ku kazi menye n'igihe yatahiye ariko niba umwana wawe ahuye n'ikibazo making a sure ikibazo yakigiriye ariko hano hanze hari abantu babibitambo by'abandi babyereka tubagira inama abana banyu mumenye aho baraye hano hanze za gisimenta abana banyu niyo barara he hose niyo barara ese mubyeyi umukwana w'umukobwa uzahari mucunge neza abana banyu muvuga ati ese umwana wanjye w'umukobwa koko musize mu cyumba telefone ayimarisha iki ikoramo ibiki kereka nkubwire rega n'abana nari mwari giye banarengana oya baba bakobwa nabo reka nkubwize niba ufashwe ku ngufu dufite leta nziza vuzi induru nta ese uri nduvi wanyu ujya muri ghetto ari ndugutumiye ubuzi cyo giye gukorayo ehe ubuzi cyo giye gukorayo so rero babyeyi turabinginze mucunga abana banyu abasore rwose mwibarenganya abasore ni nuko barabatwara gucya ni nk'umuyaga ntabwo barebiranga muntu none se umwana wawe mwisura nago bigaragara wenda ikibazo si cyo reka mbwire n'abasore nawe bashishoze nabo ni mushishoze ni bashishoze abana bavuka iwabo ari abakire amamuno yabo yarabyimbye n'ibere ryaraje uretse gato ukagira ngo ni mukuru kumba umwana ni muto ni muto ariko abarika ukizukuri umwana w'imyaka 17 abasore biki arashukika oya none se ntago uyu umuntu yanteye inda reka nkubaze none se rwase ajya kubikorana n'umuntu bahuje imyaka 17 none se umwana w'imyaka 17 ntagazafata ntagazamufungisha oya 17 bose barabana eh bose ubwo rero basa bajyana rero oya none ni violence kuko bose basamba bose basambanye gusa mana umve ko ngushimiye gusa icyo tuvuga ni iki reka dushime imana yo mwijuru dufite leta nziza leta yacu imana igihe umugisha pe nuko kw'Imana cyane cyane kora mwana wanjye reka ngubwize ukuri nje nimba ikintu kishimishije mwarabibonye aha kuri twe ndishimye twavuze titi cha abenshi bari barabicecetse twarapostinze twararize n'ubu turi muri 40 juru muze kure waramugi stati yanjye nje maze ndi muri karate jour niyo mpamvu nabaye maneke do ndi muri karate jour mwana eh wareba muri kwistati yanjye nabibonye nje ndi muri karate jour nsengera titi niba kuko Imana ibona ko titarengana atahe vrema nuko ku Imana njewe na posti banza wumve na posti nze sangahe na posti nze reba hano na posti nze sangahe na posti nze sambiri ni minota 20 tujye mageragere na postinze ndavuga ngo mukanya Titi Brown arasomerwa n'ababenshi mfite icyizere ko ari butahe reba kurikeza amagambo nanditse reba reba na njewe ndishimye cyane reka nshimire na Jihad twakoranye kuri no case ya Titi Brown shimire buri muntu wese wa postinze Titi Brown shimire buri muntu wese wakurikiranye ibi bintu bya Titi Brown akabigira ibye Njye nigeze kwandikira Ale mukuru warabibonye nigeze kwa ndashimira Ale mukuru arinda ndamushimira cyane Ale mukuru arinda ndagushimiye mbivanye ku mutima narakwandikiye nirengagiza emi fa kuri telefone umpagaciro nakaguhaye reka nkubwize ukuri Je ucyage du posting atiti atahata urabyibuka twasakuje twasaza urabyibuka su kubabeshya njyewe ari mukura ndasimuze natse nimero urumva ndazaka barazima ku cyubahiro cyare mukura arinda naramwandike mwaramutse nyakubaho arambira mwaramutse ndababwira ati no message ndacyayifite nitwa Keza Erika ndavuga ndi mushiki wa titi ntacyo topfana
Nyine bitweretse yuko mu Rwanda dukora dufite ubutabera bwiza mu Rwanda dufite abantu bumva akarengane kabamwe kandi reka nkubwire nimba wumva kukomeye turishimye wafungisha umuntu mana oya ukomeye mana reka nkubwize ukuri imana yo mwijuru ira Erika imana yo bitavuga imana nibwitavugira akora irakora mana irakora pe fitaratashe ara yo twagiye twagiye umva ngiye kubganje kubganje ntari di jambo mfite uretse kuvuga haleluya nuguruka imana dute tugende twagiye arakade karirimba bareremba ngo sumuntu ngo yibeshe oya yo nayo sumuntu ngo yisubireho ariko gicyo yavuze iragisohoza igomba kugikora kuko twarasenze n'ubu twari turi muri 40 jours twarasenze n'ubu twirwa kwa gitwaza turi mu isengesho kitatava mu mitwe y'abanyarwanda Obo wara senza ke? Na, mwana wa. Nara senze pe. Dara mafi yanji. Dara mafi yanji. Yaba inga iheni. Yaba mafi yanji yaba imukara. Chisha sure. Tujie kujima jira jire. Tubu turagiye. Tujie kujima jira jire. Tujie kujima jira jire. Tujie kureba Titi Brown. Tubu turagiye. Mana uhabu chua hilo. Ni move kumurongo. Reka shimira buri muntu wese. Wagize message yandika kubwa Titi. Reka shimira ubwo twatangiraga fundraising. Yo gufasha Titi Brown kugira ngo miliyoni 2 yarakeneye zo kuburana azibone narababonye mwanyatse nimero reka nshimire umuryango wa Titi reka nshimire buri muntu wese buri munyarwanda wese ariko ngayo umuntu wese wifuje ko Titi Brown barahari barahari kandi reka mbikubwize mu nokuri twagiye ahantu uri imyero sige nyingi pe imyero sige nyingi titabaye umwere imyero sige nyingi nubundi nakina imana yavuze ngo gihere cha Uruchira mukasa rugatwara nyoko. Nje mfite amashimwe. Dufite amashimwe mwabantu mwe tugende. Nagari gikangisha icyo. Oya. Tugende. Mu mugani. Ana ugira imigari nyabakecuru tugende. None se ngaho nyumvira. None se urumva batari ibintu bya kwishimira. Reka mbabwize ukuri. Reka mbabwize babandi bifuje yuko titagumamo. Ariko hari imana ano imana irahari. Iyi karanti juru nagipfuye ubusa. Nibutse kuntu Titi Brown bamusunikaga. Urabyibuka? Ese uramugaba bamusunikaga meza ati ngo pa. Nibutse kuntu Titi Brown yazaga meza. Reba amagambo na postiza kuyasoma amagambo. Ndayasoma. Ndaje yasoma. Uretse abanyarwanda. Uretse mbanza nibuke. Nanditse mana yanjye. Nibuka umunsi wa mbere Titi Brown aza kuburana. Ndibuka umunsi wa kabiri. Nanditse bro. Barusubika. Ndibuka umunsi wa gatatu barusubika. Ndibuka umunsi wa kane barusubika ndibuka umunsi wa gatanu barusubika umunsi wa gatandatu umunsi wa karindwi nkumbuye titi kumubona titi ndagira ngo mbabwire titi twara musura gaseka titi nawe yigira gakwereka ndagira ngo mbabwire ababaye mutinye umubare karindwi ngo bazengurukiye rikishuro zirindwi imigozi uyu mwanzi mazi ratatamuka gera komeye Nagari yandirimba nagari yandirimba ngara mutatamura Oya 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 mutatamura se Oya turamuraza te wevu yo Rero uyu muziki mwana akumbuye muziki mwana akumbuye muziki ariko ni byiza cyane reka garuke kandi nawe ndakeka ubu hari byinshi yigiyemo hari byinshi abonye mane yo mwijuru uhabwe icyubero kandi ushimwe ko Titi Brown areko thank you very much ndabashima abantu twabanye muri urugendo rwa Titi ndashimira Jihad by'umwihariko ndashimira Keza wamubaye hafi Titi wamushakiye umunyamategeko ubigenda neza mwamushakiye amafaranga mwagiye kumusabira imbabazi kwa mama n'umukobwa Njyana usana naragiye pe z'akamama w'umukobwa igwe umugisha aje mu kazi. Haleluya. Buri aje mu kazi, aje mu kazi. Aje mpamvasha. Hano ikigali nta kuryama, ishusho ryabaye umutuku. Sare reka bashimire, shimire kameramani mbashimire. Man,